Umva nkubwire. Nakugandaza. Kuvuga umukwe yakureke, ariko mbakubwire, ntabwo wandenza amagi kumbu ndamusogongezaga. Oya, ntabwo zino bazisogongera. Bwera bwera, mba amafaranga magana senga isonga ni iki kifashe mu ntoki sha? Ni itaramusi y'icyayi. Ni ibirigi gukunda bisa ukwabyo. Ariko mwabanamye, mujye murumva ibyo babahana. Iyo icyo gikorwa cyane gihana gikumva. Muraho? Uraho neza. Amakuru? Ni meza. Shaka ibyo kungenza. Yego, kungenza ukageragera mbere gushingira umukobwa wanje. Ubwo ushaka ko kunywa kamwe gahiye? Ye, uwo ndohamo ibyo bintu bisubiranye guco mve mu bukwe si. Muzehe, reka nkuzanire agashyushyu. Ye. Reka nkuzanire. Kandebe. Rekereraho sha, wenda kundohamo umuriro, subizayo ibyo bintu. Ntabwo bino bishaka. Ko nagutumye akantu ko gupfundura bano bacuruzi we. Noneho ubwo ngubwo. Ibi ni ibiki? Aya ni amandazi. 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 Amandazi babikoraga mu biki? Bayakora mu ifarini, ameze neza, araryoshye. Ni umutsima. Umutsima. Ibisinde ni ibiki? Ibi ngibi ni isambusa. Bivaga mu biki, mu ngano? Tuyikora mu ngano, tugashyiramo inyama n'amagi, ibintu byiza cyane biri special. Ngo yitwa ingi? Isambusa. Isambu. Isambusa, muzehe. Muzagucuruze n'amasambu mu mahageri mu kabari. Hano ni muri resitora nziza cyane bayita Sumati Resitora. Warimo n'inyama? N'inyama. Zimbwa? Oya, ni iz'ihene nziza cyane. Rwose mu ruturundagamo. Oya, ntabwo tubishyiramo. Sana n'ipusi wewe ushaka kure n'amasini itera agasitori. Ni nziza cyane. Kunumbesha. Karyoshye se? Ibi ni ibyo kwica abantu. Karyoshye se, muzehe? Yego sha, ariko kino cyo gukanuza amazi. None se urumva ko ataryoshye? Aya kino kiri kimihogo cyo kotsa umutima. Mba kiriya kinini sha. Bica. Mba nipfunduri. Iki sha. Muzehe. Ajya nakubariye. Mvuye. Ushingira umukobwa wanjye. Umukobwa wawe wamushyingiye? Niyo mpamvu. Ariko habe n'agasururu mu gikombe sha. None se umukobwa wawe ntabwo yari afite ibyo kunywa byinshi cyane ubu kubwo? Sanga mwana wanjye. Ibyo bankoreye. Kera Yego. Wagiraga guca. Ugafata umwana umubyeyi mugenzi wawe. Ukagira undi umuhereza. Yego. None banjize muri ba basangwa muri za. Bagusuzuguye kandi uri umuntu w'icyubahiro, wabahaye umukobwa wawe mwiza cyane. Ariko ndaco sha. Ndaco. Ubwo none bigusabye kuza kwigurira kandi bakagombaga kukwakira. Oya, reka, bakaguha na Iwanjye ko ziriyo. Bakaguha n'agashinguracumu, ugenda batanaguhaye rwose. Ndaco sha, ndaco. Gaherekeza umusaza. Ntibakaguha, utashye gutyo inyota ikwiye. Ariko ico nzi cyo. Yego. Icyo kigabo si kiye kukunda kamurira umwana gisuteze. Ko gisa n'ingurube y'ishamba. Ni ibirigi gukunda bisa ukwabyo. Ariko mwabanamye, mujye murumva ibyo babahana. Iyo icyo gikorwa. Igikobwa canje gihana kikumva. Ibintu birangiye. None ariko ikintu kimbabaje, sahagiye, suwa se w'umuhungu ni imbwa, ni umuhungu ni imbwa, ni ingurube. None se kuri gutuka umukwe wawe, ubwo ejo bundi Umukwaha ni umukwasha. Muzehe, rwose nawe urasekeje Neza gushinyika. Utabuze kunyumvira, niyo mpamvu muri kubwera bwera. Ni ukuvuga ngo rero nawe muzehe, hari igihe musuzugura abakwe. Ngo gusuzugura iki? Abakwe mbese, nk'uwo mukwe uri kumwita. Ata bwana we, umva ngubwire. Nakugandaza. Mbese kuvuga muzehe. Umukwe. Ah, ubwo rero muzehe, ni ukuvuga ngo wenda wasanga umukwe wawe yari yasa. Ariko reka nyaruke ngere mu rugo, njye kureba abo bavuye bo tuvanyemo ubwo bushitsi. Wenda ndebe ko nobagenza, ndebe ko nobahereza n'agasururu mu gikombe. Ni ukuvuga ngo ubwo nyine ugomba kugenda ukakira abashyitsi bawe, kubera ko nyine n'ubundi Batashe ngande sha? Yewe, hariya rero ku mukwe wawe bagusuzuguye. Ajya, ibi ni ibiki? Iyi ngiyi ni kasite. Oya, bino biri mu mbegeti. Ni amandazi. Ukajyanire na nyoko. Ese muzehe? Ndakwishyura angahe? Ahangaha iyi Icyo ngiyi kuri kugifata, subiza hariya, naho iyi ni yino. Nayo ni 500, uguramo 2000, ibyo 3000. Fasha sha. Kino gihanya kiri kunduma hano rero, ndunze ingurube. Ingurube. Muzehe, ubu si umwanda rero. Abakobwa, nta mukobwa ufite mu rugo? Rwanda macinya ngo ni umwanda, ino kositime iswe yapfuye atayiguze. Mwese Ufite two? Ndamufite. None yaguze ino kositime? Oya, ibyo ngibyo ntabwo yaryambaye, ibyo ririmo inda, ibyo ngibyo ririmo inda. Dore amafaranga, fata. Wese inzoga utayimazemo, iyi ngiyi ukaba nayo utayishyuye. Iyihe? Iyi ngiyi. Iyi nawe uyihe nyoko, nta zindi nshaka. Oya. Nibwo amafaranga mbe mfite. Izi nzoga rero, ahajya karanda kwishyura. Uri akangaka urishyura 500. Subiza hano uti uyihe nyoko. Ni yino yo nanyweye. Iyi ngiyi. Urishyura 500 nayo. Ni 500. Urangarurira 500 rero, ndebe ko nogagura n'utujumba. Ya gihana kirakene. Ibyo ni ibiki? N'utuntu tuba turi kumbe kinyasha. Ninda. Ndayanyuko, fata, dore ngabo mbangarurire. Ni ukuvuga ngo hano wakoresheje 3000. Gagenda ute? Iyi ngiyi ni 500, n'iyi ngiyi 500. Iyi iyi ngiyi niyo nanyweye. Usigaje kunyishyura 1000 kugira ngo byuzure. Mba ngubwire no kugwengeza. Umbase. Ntabwo. Umbase. Ibintu by'imikino bishyira hasi. Ugomba kwishyura inzoga zose. Ubwo harabura 1000. Ndacumbite, untwara iki se? Ubwo ngubwo imyenda yose ndayigukuramo. Aca bwana we, ndako.